Imani baho umugisha cyane turi giye kureba mu by'ukuri nkuko twabonye ibyigisho bitandukanye twabonye ibihe byiza mu Misiri twabonye abagaragu b'Imana baduciye imbere batwibutsa amasezerano y'Imana batubwira ko tugomba kwizera Imana ko nta handi ibyiringiro byacu biri usibye mu kwizera Imana tuzi kwisanyaga amanyamatsiko y'aya masengesho y'imisirindwi aravuga ngo ni gute uri kubyumva ni gute ngo nuhe mwiteguro ukenewe mbere y'umugaru uteye ubwoba nuhe mwiteguro nkeneye njyewe imbere y'umugaru uteye ubwoba ariko icyigisho tugiye kwigana njyewe kiravuga ngo intambara igoye gutsinda intambara igoye gutsinda rimwe na rimwe ubundi mu ntambara mu bisanzwe ushobora gushaka inshuti ushobora gushaka umuvandimwe wagira ikibazo ukabavuga ati nzi umugaragu w'Imana witwa Joseph cyangwa se Damuru hari ibintu binkomereye mu buzima busanzwe wenda nguriza amafaranga se cyangwa se wenda mpa information runaka kugira ngo wende iyo ntambara uri kurwana y'ibigaragarira abantu bose ubashe kuyisohokamo ariko hano ndi kuvuga amagambo akomeye avuga ngo intambara igoye gutsinda hari ibihugu bijya no mu ntambara mu by'ukuri kuko iyo ntambara ari ibigaragara bakaba babasha no kuba bakisungana ugasanga igihugu cya Amerika gihuye n'ikindi kugira ngo kisungane batsinde iyo ntambara ariko hano hari intambara igoye gutsinda nitugenda tukareba mu migani igice cya kane umurongo wa 23 haravuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibintu byose birindwa kuko ariho iby'ubugingo bikomokaho niturangiza turagenda nanone muri Yeremiya igice cya 17 umurongo wa 9 haravuga ngo umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana ngo kandi ufite indwara ntiwizera gukira ninde ushobora kumenya ukuri ahangaha murabona ko mu mutima w'umuntu harimo ubugingo ariko nanone mu mutima w'umuntu harimo inzira ishobora gutuma uwo muntu abasha kuba yagera mu rupfu sinzi niba muri kubyumva ngaho nimurebe iyo ntambara iri mu mutima iri hari irinda umutima wawe kuruta ibintu byose birindwa kuko ariho iby'ubugingo bigize gute bikomoka nanone Yeremiya aravuga ati umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana kandi ngo ufite indwara ngo ninde wawe umenya ukuri nanone nitugenda mu Baroma igice cya 8:6 haravuga ngo umutima wa kamere utera urupfu ariko umutima umwuka uzana ubugingo haleluya muracyabibona iyo ntambara na none ngo umutima wa kamere utera urupfu ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo noneho uko tugenda tureba mu cyigisho noneho tugenda dusobanukirwa n'iyo ntambara mu by'ukuri igoye gutsinda uko tugenda tujya mbere niho umuntu wese ari burebe bati uzi ko ya ntambara ko mu by'ukuri itazwa itoroshye kuyitsinda ariko ndashima Imana haleluya iyo umuntu yayitsinze hari indi ntambwe Imana imutera kugira ngo azabashe igisho cya 57 ngo ageze mu nzira umuntu aza hari yirukanka aramupfukamira aramubaza ati mwigisha mwiza nkore nte kugira ngo ndagwe ubugingo buhoraho haleluya hagiraga aravuga ati mwigisha bigenze ne kugira ngo mbashe kubona ubugingo buhoraho uyu muntu ntabwo yaje areba inyuma nka kwaseti birenge hoya yaje yiruka kugira ngo abashe kubona abaze ikibazo gikomeye ati nakora nte kugira ngo ndagwe ubugingo buhoraho uyu muntu numureba umuzane muri wowe urebe nawe buryo rimwe na rimwe duhurira kuri Zoom urebe ibyigisho bigutambukaho umva hari igihe urara nijoro uri gutegera icyigisho umva arangije ngo aza yiruka nkaravuga ati mwigisha mwiza nkore iki kugira ngo ndagwe ubugingo buhoraho ngo uwo musore wabajije iki kibazo yari umutware
aho hantu muhatinde ngo yari umutware yari afite ubutunzi bwinshi kandi yari mu mwanya w'icyubahiro ngo yabonye urukundo Yesu yagaragarizaga abana abana bamuzaniraga yabonye uburyo yakiranaga impuhwe abamusanze kandi imitima y'uwo mutima w'uwo musore wakanguwe n'urukundo rw'umukiza yumvise yifuje kuba umwigisha wa Kristo umva bitewe n'uburyo Yesu yakiraga abantu yakizaga abarwayi ko Yesu ari amahoro akabona uburyo Yesu atuje akabona amahoro Yesu afite arahagije mu mutima we yumva yifuje kwifuza kwavuye mu mutima we ngo yifuza kuba umwigishwa wa Yesu ndagira ngo utinde ko aya magambo ngo yumvise yifuje kuba umwigishwa wa Yesu ngo yari atwawe cyane ku buryo ubwo Kristo yari mu nzira agenda yaje aho ari yirukanka aramupfukamira amubaza abikuye ku mutima ikibazo cyari gihangayikishije umutima we ngo yaje yirukanka kandi ngo nta nubwo umva ntabwo ari burage uyu muntu ntabwo ari burage yari ari gutera ntabwo ari bya bindi by'abakabya nk'uruhoya ngo yaje abikuye ku mutima avuga ati mwigisha ngo yashakishije ngo mwigisha nakora iki kugira ngo mbashe kubasha kubona ubugingo buhoraho kandi ngo iki kibazo ngo ni icy'ingenzi kuri buri muntu wese umva umuntu wese wicaye aha sinzi niba atibaza kino kibazo yaje yirukanka ngo mwigisha nakora iki nkore nte kugira ngo mbashe kubona ubugingo buhoraho nawe uri hano wicaye ahari uri kubaza uti ko ibintu bigiye gukomera ko intambara ari nyinshi bituzengurutse nakora iki kugira ngo mbashe kubona ubugingo buhoraho mbese nawe wiyumvisha ko uri umwigishwa wa Kristo hari intambara iri mu mutima wawe njye ntazi ariko Yesu azi mureke dukomeze ngo uyu mutware yumvaga afite ubutungane buhanitse na hano uhatiye ngo uyu mutware ngo yumvaga afite ubutungane buhanitse ni ukuvuga ngo yarebaga imirimo akora yarebaga uburyo yitabira Zoom yitabira amateraniro yitabira atanga icyacumi akunda Imana mu buryo nyine bugaragarira abantu akabona ni intungane ngo uyu mutware yumvaga afite ubutungane buhanitse ntabwo yatekerezaga rwose ko hari aho adatunganye mbabare tugendane ngo nyamara kandi yumvaga atanyuzwe na gato umva nubwo yirebaga akabona mu by'ukuri hari ibyo yavivura akora akabona mu by'ukuri ntacyo abuze ariko ngo yumvaga nta mahoro afite ngo ntabwo yaranyuzwe murumva iyo ntambara afite muri we ntabwo yari anyuzwe ngo yumvaga hari icyo akeneye yari adafite mbese Yesu ntiyashoboraga kumuha umugisha nk'uko yawuhaga abana bato maze agahaza ubukene bw'umutima we turabibona mu wifuzwa ibihe byose mu ipaji ya 350 ngo Kristo yitegereje mu maso h'uwo musore asa n'usomye ibyerekeye imibereho ndetse n'imico ye ngo yaramukunze maze yifuza kumuha amahoro umva mw'iyo ntambara afite nk'uko ukuntu abuze amahoro umva nk'uko ukuntu bimuraje ishinga Yesu ngo yifuza kumuha amahoro haleluya wowe uri hano Yesu arifuza kuguha amahoro ariko hari intambara igoye gutsinda ayo mahoro ubasha kuyageraho hari icyo nawe ubashije gukora hari intambara igoye gutsinda kuko uyu muntu yari afite intambara irwanira mu mutima we ngo maze Yesu aramwitegereza asoma ibiri mu mutima we areba imico ye ngo yumva aramukunze areba uburyo yirukanse areba ibintu byose arangije aramubwira ati yo yumva yifuje Yesu ngo yumvise yifuje mumbabarire kumuha amahoro ngo ubuntu ndetse n'umunezero byashoboraga guhindura imico ye ngo Yesu yaravuze ati icyakora nubwo wowe wireba ukabona rwose uratunganye ngo cyakora usigaje kimwe genda ugurishe ibyo utunze byose ibivuyemo
ubihe abakene, nibwo uzaba ufite ubutunzi bwo mu ijuru, maze uze unkurikire. Umva, aha Yesu ngo yifuzaga kumuha amahoro, arangije areba ukuntu uwo muntu yari ahantu yamaze kwitereka. Umva, yarirebaga akagira ibyo avivura, maze Yesu ngo yumva amugiriye impuhwe, areba intambara iri mu mutima we, areba inarijye, areba ubwibone, areba ibyo bintu byose biri kugenda, yo kumva ko azi byose. Ndareba, aravuga ati, uyu muntu mu by'ukuri hari icyo akeneye, akeneye amahoro. Wamaze Yesu aramureba n'impuhwe nyinshi, aramubwira ati, usigaje kimwe, genda ugurishe ibyo utunze. Ugenda ugurisha ibyo utunze, yamubwiye kugurisha ibyo atunze, ntiyamubwira ati nurangiza ufate kimwe cya kabiri wevesitise ahantu runaka. Oya, ntabwo yamubwiye ati fata ibyo ngibyo umaze kugurisha nurangiza wenda ubishyire muri banki bajye bakungukira. Oya, Yesu yaramubwiye ati ugurisha ibyo ufite nurangiza kugurisha ibyo ufite, ufate ibyo byose uvanyemo ugende ubihe abakene. Umva, aha harakomeye cyane, aha hantu harakomeye bavandimwe. Hari umuntu ushobora no gutekereza ati Yesu nta mibare afite, kandi koko agurisha ibyo atunze byose ngo narangiza ntaragire n'ikintu asigarana, abiha abakene byose, ni ukuvuga ngo abiha abakene. Umva, Yesu aramubwira ati genda ugurishe ibyo ufite byose ubiha abakene. Umva, Yesu aragusaba kugurisha ibyo ufite, reka imibare myinshi ufite. Umva, hari intambara igoye gutsinda, nubwo wakireba ukagira ibyo uvivura ukavuga uti binabigezeho. Umva, hari intambara igoye gutsinda. Umva, Yesu aramubwira ati genda ugurisha ibyo ufite byose nurangiza uze unkurikire. Abasomye igitekerezo, mbese koko uyu mutware w'umutunzi yarabikoze? Ntabwo yabikoze, byaramunaniye. Yaravuze ati ariko Yesu ntugire nawe urakabye, ntunambwiye ati wenda nsigaranye kimwe cya kabiri ninvestise ahantu wenda ngura imyaka ngire ka depo runaka, uri kumbwira ngo ngurishe ibyo ntunze byose ngende gutyo? Ariko ntimugakabye, ntimugakabye. Ababwiriza b'ubu bari kwa ni abaka, bari gukabya, bari gukabiriza ibintu. Umva nkubwire, hari intambara iteye ubwoba, kandi iyo ntambara kuyitsinda ntabwo byoroshye. Amagambo ashira ivuga, uko kuntu wireba siko Yesu akureba, aragusaba gurisha ibyo ufite byose. Umwuka w'Imana basobanura ano magambo, ibyo ufite byose ugakurikira Yesu, ureke imibare ngo ubu se ubu najya mu cyaro ngo ariko se ubwo ubundi ngo mu cyaro ngo kujya mu cyaro ngo none se ubwo harya ubwo ntagiye nta kazi mfite, harya ubwo ngo abana baziga bate, harya ubwo ubundi ubwo ngo umva simbizi, sinzi n'ijambo nabivugamo kugira ngo ubyumve. Hari intambara igoye gutsinda, hari intambara igoye gutsinda, kandi kugira ngo uhagarare imbere y'umugaru uteye ubwoba uri aha ngaha, biragusabira ijambo Yesu akubwira ngo gurisha ibyo ufite byose uze umukurikire. Uze umukurikire, ushaka ubutanga icyacumi, ushaka ubufasha abakene, ushaka ubwiriza. Ndabizi burawo dokira bizi ngo ndatunze ndatunganiwe. Umva, Yesu arakureba kuko hari ahantu uzi uri kuvuga ati ndatunze ndatunganiwe, ariko Yesu ari kureba akakubona uri impumyi, uri umutindi wo kubabarirwa. Uyu mutware w'umutunzi yabonaga ko mu by'ukuri ngo atunganye. Umva bavandi, ese mwabyumvise ayo magambo nasomye ngo yumvaga atunganye, nta cyamubuza ijuru, nawe uri aho wicaye mu bigaragara abantu baragutangira ubuhamya ati mu by'ukuri uyu nguyu, ariko Yesu arakubwira ati gurisha ibyo ufite uze unkurikire. Nushaka kubura umudiva ati ni umudivantisi, twe twizera isabato, ukumva nyine ijuru sebo. Umva, Yesu arakubwira ngo gurisha ibyo ufite byose uze unkurikire. Nusoma icyo gitekerezo ugakomeza, mu by'ukuri uyu mutunzi byaramunaniye,
yavuze ati Yesu urakabije yarebye areba imibare yabona ntibyavamo ntibyavamo reka nkubwire erega iyi nzira izacamo n'abantu umva iyi nzira umva babwize ukuri iri juru tuvuga ngo dushaka kujyamo ntabwo byoroshye hari intambwe igoye gutsinda nubwo uyu muntu yaje yirukanka umva uyu mutunzi yaje yiruka yahagira ati nkora iki kugira ngo mbone ubugingo buhoraho ariko hari icyamunaniye yagize imibare myinshi arareba aravuga ati wapi ibi ntibyavamo naba bajijije naba mbayinjije ariko namwe mujye mumenya ubwenge ngo iyo ubuze ubwenge hari abajya babeshya bakavugira ijambo ry'imana bakaricurikana ngo ubuze ibyenge muri imana irakureka umva mu mana ntabwo ye baba we imana itubabarire cyane mureke nanone twikomereze tugende ngo kristo yakunze uwo musore yari azi neza ko ibyo avuga yari ubwo yavugaga ati ayo yose ubwo ni cya gihe yesu yamubwiye ati ubwo ni cya kiganza cyo kuvuga yamubwiye ati mbese aya mategeko aya n'aya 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 warayubahirije undi ati ayo yose yarayitondeye ngo ubwo yasubizaga yesu ati ayo yose narayitondeye guhera mu buto bwanjye ngo umucunguzi yifuje kumushyiramo umutima wamubashisha kubona ko akeneye kwitanga mu mutima we no kugira ubugwaneza bwa kristo umva umucunguzi mu by'ukuri nubwo tuba tubeshya imana ariko itwifuriza ibyiza yarebye uwo mutunzi uburyo ari kuvuga ari kofi ari afite confidence muri we ngo ariko ngo yesu ngo abona ko akeneye kumushyiramo umutima wamubashisha kubona ko ari umukene kandi akabasha kwitanga ngo kristo yifuzaga kubona muri uwo musore umutima wicisha bugufi kandi umenetse haleluya ngo umutima usobanukiwe n'urukundo rukomeye yagombaga gukunda imana aho niho ashaka kujya gutinda umva ngo umutima usobanukiwe n'urukundo rukomeye yagombaga gukunda imana umva gukunda imana abantu turi kubeshya ngo dukunde imana akagerageza katugera imbere gusa umukoresha yavuga ati akazi ejo uzagahagarika amagambo akabura ivuga umva ejo bundi mperutse kumva audio urambabaza cyane abantu barabagota namwe mwarakumvise bakajya kambabwiza ukuri hari intambara igoye gutsinda iyo ntambara iri mu mutima wawe ituma udafata umwanzuro kandi mu bigaragara urabona ko utunganye mu bigaragara urabona hari aho umaze kugera ariko ngo yesu yifuzaga kumuha urukundo rukomeye yagombaga gukunda imana ndagira ngo ubaze mu mutima wawe mbese ukunda imana by'ukuri cyangwa hari cyari n'imibare umva yabonaga ko mu by'ukuri uwo agomba kugira ubukire bwo guca bugufi umva hari intambara igoye gutsinda kandi imbere ahangaha uyu mugari tugiye kwinjiramo birasaba ko hari intambwe dutera mureke tugende muri Luka igice cya 19 abafite igitabo cy'uwifuzwa ibihe byose mugende ku gice cya 61 tuhagendane naho tugiye kuhareba nanone igitekerezo cyiza cyane nanone cy'umutware w'umukoresha w'ikoro uwo mutware yitwaga Zakayo mureke tugende ngo umukuru mu basoresha yitwaga Zakayo yari umuyahudi kandi abayahudi bene wabo baramwangaga umva uyu muntu we yari afite n'intambara ebyiri
ariko uzi kugira intambara y'imbere ukagira n'intambara y'inyuma ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye uyu we noneho ngo baranamwangaga umwanya wo hejuru n'ubukire yari afite byakomokaga ku murimo wasuzugurwaga kandi wafatwaga nk'umurimo wo kwambura no kurenganya abandi nyamara uwo musoresha mukuru w'umukire ntiyari umuntu mubi kurusha abandi nk'uko babitekerezaga mu ishusho abantu bamubonagamo asa n'uwatwawe n'iby'isi hari nyamara mu mutima we hari hihishemo kwemera ubushake bw'ishuri Zakayo yari yarumvise ibya Yesu inkuru ivuga yuko Yesu yagaragarizaga ineza n'urugwiro abantu bari baragizwe ibicibwa ahangaha Zakayo hari inkuru ya Yesu yari yarumvise nk'uko umutware w'umutunzi uriya mutware w'umutunzi nawe hari inkuru ya Yesu yari yarumvise na Zakayo nawe hari inkuru yumvise uburyo Yesu agira neza uburyo atagira uwanena uburyo ari umunyamahoro agira urukundo ngo muri iyo n'ukuntu nanone akunda n'ibicibwa muri uyu mukuru w'abasoresha hajemo icyifuzo cyo kumva ko haleluya akeneye imibereho mishya umva ya ntambara ndi kubabwira igoye gutsinda umva yarebaga intambara yo hanze umva akareba n'imbere akavuga ati umva mana yanjye byonyine abantu bambona ko ndi mubi kandi hano baratubwira ko nubwo abantu bamubona ko ari mubi mu by'ukuri ntabwo ari mubi kubarusha umva ntawe muciraga kari urutega kandi mu by'ukuri akareba uburyo Yesu akumva inkuru za Yesu akagira gute avuga ati no hari ikidasanzwe ngomba gukora intambara y'umutima iraza avuga ati mu by'ukuri ntabwo bishoboka icyifuzo kiraza cyo kumva ko akeneye imibereho mishya intambara iravuga ati no iyo ntambara hari imibereho mishya nkeneye idasanzwe ngo ubwo umukuru yasakaraga ubwo inkuru yasakaraga umva ntabwo Zakayo iyo ntambara yari iri muri we yo kwifuza kugira imibereho mishya yakomeje kuyiryamisha ahubwo ya ntwaro batubwiye yo gusenga yo guca bugufi Zakayo ngo hari indi ntambwe yakomezaga kureba ibya Yesu akabona rwose ni byiza ngo hari indi ntambwe yatangiye gutera ngo Zakayo noneho arangije aravuga ngo uko byagenda uko ariko kose ngo yiyemeza kureba Yesu haleluya uko byagenda kose yiyemeza kureba Yesu umva iyi ntambara ntabwo ari intambara yari kugisha umudamu we inama ahari yashobora kugisha umudamu we inama akavuga ati ariko wa mugabo we none ntugakarika reba ukuntu abantu bagufata hanze aha reba ubutunzi ufite wagetse gakeya ukareba uburyo wazabicishamo wenda Yesu akaza umva ariko we Zakayo ngo yiyemeza kureba Yesu umva iyo ntambara arayikuyirwana kandi nono ntabwo ari kuvuza induru Imana itubabarire cyane mbese induru ziri kuvugwa n'iziki hari intambara ikwiye ngo igoye gutsinda kandi iyo ntambara ntisaba induru umva ngo Zakayo yiyemeza mu mutima we kureba Yesu ngo yari atangiye kubona uburyo amatunda y'icyaha ari mabi n'uburyo inzira y'umuntu ashaka kuva mu bibi igoranye umva Zakayo yari yicaye arareba aravuga ati umva iyi ntambara ndimo ni intambara igoye gutsinda ntabwo ari ibintu byoroshye pe yarebye uburyo icyaha ari kibi umva isara y'izinukwa umva asigara nta mibare ari gupanga umva nta ntura ari kuvuga ariko we harya ubwo ngubwo tubigenze ngo tatika kuba ari abigisha ari ababwiriza butumwa buriya ntibakabye ntibari kwaka umva
harabano ntabwo yagiye mu mitwe kuko ngo ariko ahubwo ngo yarabanje areba iyo ntambara arayiga aravuga ati intambara irakomeye ntabwo nazabasha kuyitsinda aravuga ati ndiyemeza kureba Yesu haleluya areba uburyo icyaha cyamaze kumuhindura mubi hari indi hari ahandi hari cyamugejeje ngo yifuza kugira imibereho mishya ngo kuba atarumvaga ndetse ntagire ntagirirwe icyizere mu muhati we wo gushaka kuva mu bibi byari bigoye kubyihanganira umva ndagira ngo murebe iyo ntambara uburyo Zakayo ari kuyirwana umva afite iyo hanze afite iyo imbere ariko dukomeze turebe ngo ntabwo byari byoroshye kuyirwana ngo umusoresha mukuru yifuza kureba mu maso ha Yesu haleluya uwo Yesu wavugaga amagambo yari yateye umutima we kugira ibyiringiro haleluya umva abantu ibya Yesu turabyumva ariko abantu nta byiringiro abantu bari kwiruka umva kuvuduka ni kwinshi ariko nta byiringiro bafite imibare myinshi ariko najya mbabwire ngo kano gahe dufite gato cyane reka tugire ibyiringiro umva Zakayo yari afite intambara igoye gutsinda ariko ngo yari afite ibyiringiro haleluya ngo Yohana umubatiza ngo yari yarigishije ku nkombe ya Yorodani hafi y'aho ngaho Yeriko ngo kandi Zakayo yari yayumvise Yohana ahamagarira abantu kwihana ngo amabwiriza yabwiwe abasoresha avuga ngo ntimukake abantu biruta ibyo mwategetswe ngo nubwo yari yarirengagijwe yari yarakoze ku mutima wa Zakayo umva ngo uwo mwana w'Imana umva hari ibintu yumvise hari ababwiriza butumwa bagucira imbere muvandimwe hari Nzaramba hari Rushenyi hari Josefu hari Damuru hari Mabre hari abaguciye imbere umuvuduko ni mwinshi bavandimwe mbese koko ufite ibyiringiro mbese koko ufite icyo ushaka nka Zakayo mbese cyangwa cyari mu rusaku cyangwa uri kujya hirya no hino Zakayo ntiyagiye umudamu atari ko twicare hasi tubanze tubitekerezeho reba intambara afite muri njye hoya ngo Zakayo yarumvise ibya Yesu ndetse ngo yarumvise n'ikibwirizwa cya Yohana umubatiza ngo nubwo yari yarasa nk'aho asa nk'aho wenda Kayisari yaje isi uwo mwanya ariko ngo byamukoze ku mutima ngo yari asobanukiwe n'ibyanditswe kandi yari azi ko ibyo yakoraga ari bibi bangahe se bazi ko ibyo bakora ari bibi ejo bundi twize icyigisho umugaragu w'Imana Moses atubwira uti umubwiriza utumwa ushaka kumuhana aho kugira ngo yumve ngo uramuhanye wumbwiye ati aho gakarakara akarakara cyangwa agahita gushakira ibihamya ako kanya umva akahita ashaka uburyo adefanda ikosa rye agushakira ibihamya akabishyira ku murongo Imana itubabarire ngo noneho ubwo yumvaga amagambo yamugeragaho aturutse ku mwigisha ukomeye yumvise ari umunyabyaha imbere y'Imana nyamara ibyo yari yarumvise kuri Yesu byateye ibyiringiro mu mutima we haleluya kwihana no kuvugurura imibereho byarashobokaga ndetse no kuri Zakayo none se umwe mu bigishwa bashya ba Yesu bizerwa cyane ntiyari umusoresha ubwo urumva ngo Zakayo atangira arareba iyo ntambara iyi hari abantu baranyanga ubi ntacyo ariko Yesu mu by'ukuri ni umunyarukundo n'umunyembabazi isi n'ibihuze byose ni by'Uwiteka niwe waremye murebe za nyoni murebe abavandimwe turebe icyo acyigishe Mabre yatwigishije murebe za nyoni uburyo zibayeho murebe ukuntu za hene ziba mu butayu umva ariwe wicara arareba aravuga ati ariko si ubu nzaburara kandi Yesu ariwe utunze ibyo byose umva tugendane Zakayo aravuga ati none se niba yakiriye Matayo nawe yari umukoresha w'ikoro nkanjye ntabwo azasubiza inyuma hoya arabireba byose ngo maze bitere ibyiringiro mu mutima we ndagusabira kugira ibyiringiro mwene data nubwo hari intambara igoye gutsinda ariko urufunguzo rurahari wigira ubwoba
ngo bityo Zakayo yahise yemera gukurikiza ibyo umutima we wamwemezaga. Haleluya, umva dukasubire mwa yamagambo ngo bityo bitewe nuko kuntarebye, umva iyo ntambara ari kuyiga neza atuje. Umva naho babwiye ngo ntihamagaye umuvandimwe we, ntihamagaye kazi ni cyangwa ngo so frère no, ntihamagaye se na nyina, ntihamagaye umugore we, ahubwo yari iyo ntambara ari kurwana. Arangije amaze kureba uburyo Yesu ari umunyembabazi, ari umunyarukundo, uwakiriye Matayo atazareka kumwakira, ngo arangize ngo ahita yiyemeza gukora ibyo umutima w'umwemeza. Bangahe bari hano umutima ukwemeza ikintu ariko ukagira ubwoba ukazana imibare? Mwaretse twareka kuryarya Imana, mwaretse tukavugisha ukuri. Twamubonye wa mutware w'umutunzi, Yesu yavuga ati genda ugurishe ibyo utunze, aravuga ati ariko Yesu ntugakabye, mujye mumenya ubwenge. Umva ngo hano Zakayo ngo yahise ako kanya amaze kureba uburyo intambara igoye, uburyo icyaha kimaze kuhindanya isi, amaze kureba ibimenyetso uburyo Yesu yabivuze, aravuga tuva uko byamera uko ariko kose sindebe inyuma, ahita yemeza umutima we ati ngiye kureba Yesu. Kandi none arangira avuga ngo yiyemeza kuriha abo yariganyije bose. Umva umuntu wamaze kureba iyo ntambara imugoye, maze akagira ibyiringiro by'ukuntu Yesu ari umunyembabazi, umva yahise yiyemeza gufata umwanzuro, atavuze ati baragira ngo iki, umva baragira ngo iki giye gukora ku bantu. Mbese kanaka yagira ngo iki, mbese umva baragira ngo iki giye gukora ku bantu. Ntiyarebye ngo baragira ngo iki, ngo ahita yiyemeza no kuriha, ahita atangira. Umva iyo mfura y'umuhindo yari kunetesha umutima we. Haleluya, imvura y'umuhindo yari kunetesha umutima we, warangije ngo ahita avuga ati urabizi ni kindi, uwo nambuye ndamuriha. Haleluya, uwo nambuye ndamuriha. Umva imyanzuro yaratunaniye kuyifata, atari uko Yesu yahindutse mu gihe cya Zakayo, atari uko Yesu yahindutse. Mbese Imana yacu irahinduka abavandimwe uko yari iri n'ubu siko ikiri. Ni iki gitumye abantu b'iki gihe gufata imyanzuro bitugoye? Ariko akamabwira kubera iki, kubera iyo ntambara uri guhagararira hafi y'ikibi? Umva ni kubera iki? Ariko Zakayo ngo agira ibyiringiro ndetse ngo yiyemeza kureba Yesu, yiyemeza kureba Yesu ngo imihanda yeriko yari yuzuye abantu, kandi Zakayo wari mugufi, ntiyashoboraga kunyuza amaso hejuru y'abantu ngo ashobore kureba Yesu. Nta muntu n'umwe washoboraga kumuberekera, bityo wa musore w'umukire ariruka. umva ngo hari abantu benshi mu mihanda, kandi nababwiye ngo yari afite n'intambara y'inyuma. Abantu baramunenaga ati wa munyabyaha we, reka umva ntimureba ukuntu muri gukeresa amahirwe Imana iri kubaha. Reka abantu bo hanze umwuka w'Imana ari kugenda akoresha, uri kubyumva? Baze bafate iyo myanya muri gukeresa bo muvuga ati ariko se muzanemo imibare, muzanemo ubutesi. Umva hari abantu badafite imiteto. Zakayo nta muteto yari afite, yamaze kumenya ibya Yesu. Ibyiringiro iyo ntambara y'umutima, ibyiringiro bisakaza umutima we, imiteto irashira. Abona abantu ukuntu bameze, ukuntu bajagaye, uburyo bagenda. Ubwo se ntabyo ubona? Abantu barajagaraye, abantu bataye imitwe. Ariko Zakayo abona uburyo abantu batazi ibyo bashaka. Ibaze niba utari mwabo bantu muvandimwe. Niyo mpamvu Imana yantumye ngo mbabwire ngo igihe ni iki ejo sahawe. Satani aratugera imajanja, icyo ashaka ni ukwica ubugingo bwawe. Umva arangije ngo arareba abona abantu nta kintu witayeho, ariko ngo Zakayo avuga ati nubwo ndi mugufi nta n'umuntu ushobora kungirira impuhwe ngo reke ndebe Yesu. Umva
umva nta washobora kumugirira impuhwe wavuga ati nyaboneka uyu ni umuntu uri mugufi kandi ngiye ndi muremure amuha akanya no Zakayo rero iyo miteto yose arayivuga ati rero ubwo nta n'ushobora kungira impuhwe warangisha arafumyamo ariruka murebe itandukaniro ry'abantu bari kwiruka hari uwiruka amaze kubona ko byose arabyujuje buri ibi n'ibi n'ibi hari n'undi wiruka afite ibyiringiro haleluya avuga ati yesu ndamuzi namenye ko ari umunyembabazi agira urukundo ntacyo ushobora kumubura mu biganza bye warangije ngo ariruka asiga aho abantu kw'intera ntoya mu gihe cyose utarasiga abantu mu gihe cyose utarasiga abavandimwe ngo ubaze wihererene na Yesu iyi ntambara ntabwo uzayitsinda ndakurahiye uracyafite umuteto umva reka Zakayo akwereke nta muteto nta mibare arimo igihe yamaze umva iyo ntambara yari imaze kumurembya kwirwara abona uburyo imurembeje amaze gusobanukirwa n'ububi arangije imiteto ayishyira hasi icyubahiro agishyira hasi umugore yashaka kumva ariko Zakayo ugiye no kurira umva reka dukomeze turebe ngo yurira igiti cy'umuvumu cyari hafi y'inzira ariko ma umva hariho abantu bashaka ubugingo mureke abandi bavuga by'amagambo si ubwo mwaretse tugakizwa abavandi tukareka kudidimanga kuri wa mugani umva ubwami bw'imana buratwaranirwa nta bintu by'imibare bibamo udafite ibyo byiringiro ntushobora no gusobanukirwa ibindi kuvuga Zakayo areka imiteto areka abantu ariruka yigiraho gato arangije yurira igiti aravuga ati umva uko byagenda uko ariko kose icyo nshaka ndakizi icyo nshaka ni Yesu haleluya icyo nshaka ni Yesu nta kindi nshaka icyo nshaka ni ubugingo nta kindi nshaka baragira ngo iki ni akazi kabo umva icyo nzi cyo ngiye kurira igiti ese baratekereza gukurira igiti byo byoroshye mutekereza ko byoroshye ntabwo byoroshye warangije ngo yurira igiti ngo kandi cyari gifite amashami ahantu hatuje namwe muri kumubona ese turi kugendana muri kumubona Zakayo yurira igiti yigiriye mu mashami haleluya ariko mana ndagukunda n'ukuri ngo yurira igiti yigira mu mashami meza yicariramo atuje wumvise yurira igiti ari kumwe n'umugabo ntabwo mwagiye mumenya ubwenge yari kumwe n'umugore we yari kumwe n'umwana ubugingo umva babwire iyo tugeze mu kintu cy'ubugingo mujye mureka kuzana imibare mbantu b'imana niba ushaka gukizwa kizwa ariko niba ushaka no kuzana imibare uyizane we ufumyemo umere nka wa mutunzi cyangwa niba ushaka n'ubugingo umere nka Zakayo umva Zakayo wumvise yaruriranye n'umwana yigeze yurira na mushiki we na musaza we yuriranye n'umuturanyi muvandimwe mumbabare umwuka w'imana arasobanura aya magambo warangije ngo yurira arangije hari amashami haleluya arituriza Zakayo kuko yashakaga kureba Yesu kuko hari icyo yashakaga Zakayo hari icyo yashakaga n'iki minsi turimo abantu ni benshi mu mihanda ni benshi ariko ntibazi icyo bashaka ariko hari abantu badafite imiteto nka Zakayo umva iryo joro uri gukinisha hari abantu bazi kurishaka kandi uzatangazwa n'uko bazurira kino kirere wowe wamaze kumva ko nyine uratunze uri umudivatiste umva ubutumwa urabufite ibitabo birahari ariko ntabwo uragira ibyiringiro bituma ugurisha byose ngo yangije ngo igiti yuriye ngo cyari gifite amashami manini maze yicariramo kugira ngo ashobore kwitegereza neza urwo ruvunge rw'abantu bari kumwe umva ariko mwami ngo kugira ngo yitegereze neza urwo ruvunge rw'abantu bari kumwe na Yesu ubwo banyuraga munsi ubwo abari kumwe na Yesu bageraga hafi benda guhita Zakayo yitegereje n'amatsiko menshi kugira ngo ashobore kumenya neza wa wundi yifuzaga kureba
umva Zakayo nubwo yageze mu giti murangiza ngo avuge ngo mbahumirize ngo byaragiye. Oh sorry. Umva Zakayo ntabwo yageze mu giti ngo arangize ngo agire gute atuse akubaza amaboko avuga ati no birahagije ngeze mu giti harama hoya ahubwo yaravuze ati ifoke ntunura umva yaratunuye abantu nk'iyi minsi nta nubwo bagishaka gutunura ngo barebe ibimenyetso biri kuduca imbere turi kugotwa turi kubibona ahubwo nyine njya mu materaniro Joseph arabwiriza abantu benshi baca imbere ibibwirizwa baboruta abandi bose bamucyo bose baraca imbere yanjye ukumva nyirari uraho nyine ukubajisha amaboko ariko Zakayo yaranatunuye arareba cyane kugira ngo Yesu yifuza kubona atamucaho ni bangahe bari hano bifuza kureba Yesu ni bangahe batunuye bareba Mbese uri kureba muvandi ntureba aho isi igeze ntureba ko twagoswe imitatu ufite ni iki ni iki muvandi ariko icyo shima Imana ugira imitatu abantu nka Zakayo bazi icyo bashaka baragucaho kandi niyo bageze mu giti ntabwo basinzira baratunura bakareba Na nubu ntago mucyunyumva se baratumura bakareba murakoze baratunura bakareba ngo Zakayo we yasanzwe n'ibyishimo atangazwa cyane kandi acecekeshwa n'urukundo ndetse no kwiyoroshya kwa Kristo yicishije bugufi akamusanga kandi atabikwiriye maze noneho urukundo n'ubudahemuka yari afitiye shebuja mushya yarabonye byatumye yatura aravuga yagambiriye kwihana no kwicuza ku mugaragaro umva Zakayo kwa kundi gutunura rega yutunuye Yesu ntabwo akwirengagiza ikibazo tubuze ibyiringiro no kwizera waratunuye warebye umenye neza ko Yesu ahanyuze maze Yesu ahageze agucaho hoya abari maso bari kubona Yesu bakamukoraho bakareba uburyo ari umugwaneza uburyo yicishije bugufi umva ngo Zakayo ngo byaramutangaje umva amaze kurira amaze kumubona ngo Yesu aravuga ati Zakayo ngo ndarari wawe ati no papa sempre Yesu nanje agirimugwe aze gusangira nanjye umva ngo ibyo bintu byatumye yihana ngo kandi yicuza ku mugaragaro umva yari agifite noneho umva hano ngo imbere y'imbaga z'abantu bari aho Zakayo yarahagurutse abwira umwami Yesu ati dore databuje umugaragu wawe ngo umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene kandi umuntu wese nambuye ndabimuriha kane niki cyateye umutunzi kudaha abakene bavandi niki cyateye umutunzi kudaha abakene ariko Zakayo kubera ukuntu yaratunuye agira ibyiringiro arurira ariko bavandimwe ageze no hejuru Yesu nawe kubera uko ukuntu yabonaga amushakisha ngo maze ngo Zakayo wa wundi watinyaga n'abantu kubera ko abantu baranamunengaga iyo amaze guhura na Yesu nono confidence ibirashe ahita ahaguruka imbere y'imbaga cyagiye yatinyaga no kuvugisha abantu cyagiye nagiraga n'isoni ariko ngo ahita ahaguruka aravuga ati databuja abakene umva abakene ndabariha kabiri kandi uwo nambuye ndamuriha kane nguyu muntu warwanye intambara akayitsinda intambara igoye gutsinda mwumve Zakayo yarayitsinze benshi bagiye kugwa mu inzira kubera intambara ziri mu mitima bananiwe kugira uruhande bafata bafite imibare myinshi umva ntabwo ushobora kubigusobanura ngo ubyumve keretse umwuka w'Imana agusobanuriye ariko ndagira ngo ubwire wabikora utabikora hari ba Zakayo badakina nta miteto bafite
mureke tugende mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 11 haravuga ngo kwizera no kumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya udashidikanya nongere bisubiremo kwizera no kumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri bagahe muzuye gushidikanya turi kumwe hano mu iteraniro umva bangahe muzuye gushidikanya bagiye gusigara bangahe bavandimwe ariko hano turabona ko Zakariya ageze kwizera maze amenya ibyiringirwa ntiyashidikanya haleluya aravuga ati uwo Yesu numvaga Yohana umubatiza haleluya Yesu numvise ndamwiringiye yiyemeza gutera intambwe bavandimwe yiyemeza gutera intambwe yiyemeza gutera intambwe kandi ntiyashidikanya n'ibihe bitangaza Yesu yakoze imbere yawe ibyaremwe umugaragu w'Imana yabitweretse mabre bibeshejweho n'Imana umva Moses yaduciyeje imbere ibitangaza Yesu akora ni bingahe ariko se niki giteye gushidikanya ukamera nka butunzi kugurisha bikaba byarakunaniye ukabuzana imibereho batesi ukabya nawe ntugakabye usha no kuvuga ati uhari nabari gukuba ati bona uri gukabya si nkabya Zakayo barahari umva ubyangu byange Zakayo bazakayo barahari badafite imiteto mu rugendo rujya mu ishuri ngo icyatumye abakera baguhamya neza nuko bari bagufite niba udafite kwizera mama rasheri yabitubwiye umva umva niba udafite kwizera wasigaye kuko Yesu ari bugufi cyane kandi inzira iri kugendwa n'abantu batunuye batitaye ku rusaku rw'abantu benshi Abaroma igice cya 12 umurongo wa mbere havuga ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariko kwikorera kwanyu gukwiriye umva kwikorera kwanyu gukwiriye n'ukwitanga ntabwo ari iby'igice ntabwo ari iby'imibare myinshi hoya ni ukwitanga gukwiriye mukandi ntimwishushanye n'abica igihe ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka mbese uzi iby'Imana ishaka mu isaha duhagazemo uyu munota turimo mbese uzi icyo Imana ishaka kuri wowe umva ngo ndababwira umuntu wese muri mwe mbwirijwe n'ubuntu nahawe mwe kwifata uko mutari mwe kwifata uko utari nibitsira yanakunaniye wemere ko yakunaniye umva mwe kwifata uko mutari ngo ndababwira ngo umuntu wese muri mwe mbwirijwe n'ubuntu nahawe mwe kwifata uko mutari ahubwo mutekereze mwitonze nkuko Imana yagereye umuntu wese kwizera yagereye umuntu wese kwizera umva mutekereze mwitonze uyu munsi utekereze witonze wo kwifata uko utari umva we kwifata uko utari ku murongo wa 11 haravuga ngo w'icyo gice cy'Abaroma gice cya 12 haravuga ngo kubyo umwete imube ibyangwe muhirimbane mu mitima gukorera umwami wacu mwishime mufite ibyiringiro mwihanganira amakuba mukomeze gushitenga mushikamye haleluya ndashima Imana ku buryo ari umukozi w'umuhanga ubu ndashima ko aduteguriye ibyigisho kandi byose ubona ko bifitanye isano umva ngo mwishime mufite ibyiringiro kandi mwihanganira amakuba mukomeze gusenga mushikamye amen mureke tugere ku magambo ngiye gusoreza aho bavandimwe amagambo bari mu gitabo cy'intambara ikomeye ni page ya nyuma y'igice cya mbere aravuga ngo ntabwo abatuye isi biteguye kwemera ubutumwa bugenewe igihe cya none kurusha uko abayuda bari biteguye kwemera kwakira umuburo w'umukiza warebanaga n'isenywa rya Yerusalemu umva mu gihe cy'abayuda
umuco waratanzwe ati Yerusalemu izarimbuka. Yesu abaha ibimenyetso ababwira uko bizagenda, ariko ndagira nkubwize ukuri ngo ntabwo n'abatuye isi b'uyu munsi biteguye kwakira ubwo butumwa. Umva nkiri umwana batubwiraga uburyo ibintu bisaha, none ndi kubibona. Ariko ikintu kintangaza, ababivuze bari kubishidikanya. Ariko bavandimwe, Imana tubabare, ariko hari abantu bameze nka Zakayo batunuye. Nubona byakunaniye, hari abo bishoboye ngo ntabwo abatuye isi biteguye kwemera ubutumwa bugenewe igihe cya none, kurusha uko Abayuda bari biteguye kwemera kwakira umuburo w'Umukiza warebanaga n'isenywa rya Yerusalemu, ngo igihe azazira cyose uwo munsi w'Imana uzatungura abanyabyaha. Aha ngaha nageze ndahasurinya, uzatungura abanyabyaha, ntabwo uzatungura abana b'Imana. Umva, bagize ibyiringiro, banesheje ya ntambara igoye gutsinda, bagiye bakurira n'igiti bagasiga byose. Bati umva abo bana b'Imana ntibazatungurwa ngo umunsi ngo uzatungura abanyabyaha, ngo mu gihe ubuzima bw'abantu bugenda nk'uko bisanzwe, mu gihe abantu bazaba batwawe n'ibibanezeza, bahugiye mu bibazanira inyungu z'isi, bahugiye mu bucuruzi no gushaka amafaranga, mu gihe mumbabarire ngo ntabwo ngo abatuye isi biteguye kwemera ubutumwa bwagenewe igihe cya none, kurusha uko Abayuda biteguye kwemera kwakira umuburo w'Umukiza warebanaga n'isenywa rya Yerusalemu. Twabonye ko na none abanyabyaha bazatungurwa ngo mu gihe abantu bahugiye mu gushaka ibibanezeza, bahugiye mu bibazanira inyungu by'isi, bahugiye mu bucuruzi no gushaka amafaranga, mu gihe abayobozi be mu by'idini bazaba barata gusa amajyambere n'ubwenge by'isi bagezeho, abantu nabo bakihenda ko bafite umutekano. Umva, ubu abantu bazi ngo bafite umutekano, ibintu bigiye kongera gusubirana. Umva, ntibamenye ko turi kugotwa. Ariko uwo mwice gihe abo bantu bari bameze batyo, icyo gihe nibwo kurimbuka gutunguranye kuzagwira abo bose bazaba badamaraye n'abanyabyaha, nk'uko umujura aza mu gicuku akiba mu nzu itarinzwe kandi ntibazabasha kubikirana hato. Umva, umujura aza mu gicuku akiba inzu itarinzwe, ariko abana b'Imana ngo ntibazatungurwa. Muvandimwe unteze amatwi, Imana igufashe, Imana ikugirire neza cyane. Intambara igoye gutsinda, imbere aha ngaha hari umugaru uteye ubwoba, ariko kugira ngo uzabashe kuwutsinda nuko hari intambara iri muri wowe ubanza gutsinda. Umva, Yesaya 53:5, umurongo wa kane aravuga ngo mubwire abafite imitima itinya muti mukomere ntimutinye, dore Imana yanyu izazana guhora, ariko kwitura kw'Imana izaza ibakize. Aha ngaha abafite imitima itinya bari kudedemanga, bananiwe kugira uruhande bafatamo, bafite imibare myinshi, ndababwira ngo mwitinye. Imana yacu dukorera si Imana y'amaboko magufi. Imana yacu dukorera ntabwo ari igipfamatwi. Zakayo yasobanukiwe n'ibya Yesu, agira ibyiringiro, afata umwanzuro. Ndakurarikira nawe gufata umwanzuro kugira ngo utere intambwe, kuko imbere aha ngaha umugaro turimo abantu bazabasha kutambukamo ni abafite ibyiringiro kandi babashe gutunura. Ibyo ni byo mbasabira, nanjye nisabira mu izina rya Yesu, amen. Abenshi twibwira ko tuzabasha kuwambuka, abenshi bibwira ko nyagasani byoroshye,
ndetse n'iyo bifashe bakareba ibyo bakoze aho bageze, hari igihe bimva ko ijuru barigenewe. Ariko Yesu, tumaze kubona ko Zakayo Mana byose yabishyize hasi, arangije ku by'ubugingo, ntiyagiye gushaka inshuti abavandimwe, hoya, yarwanye intambara. Kandi nyagasani, ibyiringiro byamushoboje kugira uruhande ahagararamo, kuko yaravuze ati, Yesu numvise, Yesu ukiza abarwayi, Yesu umunyempuhwe, Yesu utanena, Yesu ugaburira 500 bavandimwe, ntabwo azareka kutugaburira, ntazareka kudukorera ibitangaza. Maze ngo Zakayo arebye ibyo byose, afata umwanzuro wo kureba Yesu. Mwami mwiza, tuje imbere yawe duciye bugufi, ngo utweze, uduhindure. Mana ishobora byose ku cyerekeranye n'ubugingo, uturinde imibare, uturinde ko Satani yaduheza aho hantu tukamera nka wa mutunzi, ahubwo uduhe kugutumbira Yesu, dutunure cyane, kuko ibimenyetso biragaragara, tugeze ku cyambu Senyeri. Ngaho dushoboze, kandi ushoboze umuntu wumvise aya magambo, uduhe gufata umwanzuro. Nibyo nkwambarije mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Yeah.